Iyi nyubako yafashwe n'inkongi y'umuriro igashyiga Kongo kandetse n'ibyari birimo bigahinduka umuyonga yariye mu kagari ka Nyagatovu mu murenge wa Kimironko. Aho bamwe mu baturage batabaye batangarije BTN TV ko ngiyi nkongi ishobora kuba yatewe n'insinga z'amashanyarazi. Ngo uyu mugore wayikodeshaga kandi akaba yaraherutse kugira ibyago byo gupfusha umugabo, ari naho bahera bamutabariza akagomba kugobokwa bwangu ngo atari yafatwa n'izindi ndwara zitewe n'agahinda. Mu minota itarenze itanu makanya arahiye harimo n'abana muza yaba ari siriko hano twebwe twari turi mu kazi hari ahirya tubona imyotsi iracumbye noneho twebwe tuza twiruka tuje gutabara twahageze hakiri kare dutabara bimwe ibindi nyine bihiramo nuko byagenze kuko twakekaga ko ari amagaze ariko amagaze yose yasohotse na gaze nimwe igeze iturikiramo turakeka ko ari inkongi y'umuriro iturutse ku mashanyarazi ya Ewasa bye hari hari abakozi hari n'abana mu rugo baryamye gusa twe tugiye kubona nk'uko twatwicaha tugiye kubona tubona umwotsi urazamutse mwishi mu nzu tutazute nuko turamanuka tujya gukuramo abana bari bari mu nzu baryamye tubona inzu yatangiye gushya umuriro hejuru dukuramo abana dukuramo ibikoresho byose byo mu nzu bimwe na bimwe uretse kuyu wa hano urebye binakuyemo nibyo muri saro gusa ariko ibindi byose byahiye nta kintu na kimwe cyo mu cyumba yakuyemo wenda uretse nka matera nk'imwe. Uyu mubyeyi wabaga muri inzu yafashwe n'inkongi igashyiga kongoka mu kiniga n'agahinda kenshi yadutangarije uko yamenye ko iwe harimo gushya. Narindi mu kazi naho bose aho nkodesha araza arambwira ngo mu rugo hahiye bitako ndaza nza kureba ibyabaye cyakora umugisha nagize nsanze abana banjye ari bazima ariko ibintu byose byahiye byangiritse nsinze ngize umugisha wa mbere nagize nuko mfite abana nkaba ngifite ubuzima n'ubuzima bw'abana banjye sinzi nimba hari ufasha bampereza ntabwo mbizi muri make nanjye ubwo urumva nibaza byinshi kuko mfite abana batatu nta mugabo mfite yarapfuye urumva muri make ni nko kongera gufunda ubuzima babyanditse bajyanye raporo ariko batubwiye ko aho bibabarije nta bwishingizi ibintu bifite na nyiri inzu nawe nta bwishingizi afite kugezwa kandi ikintu kindaje inshinga ngiye gushaka ntoko. Amakuru y'inkongi yashimangiwe n'umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali SP Sylvestre Twaje Amahoro aho avuga ko icyateye inkongi kitari cyamenyekana ariko nabo bakeka ko yaba ari umuriro w'amashanyarazi nubwo iperereza rikirimo gukorwa. Nabyo ni ibikorwa nabyo byabaye n'inkongi y'umuriro nayo yabaye mu murenge wa Kimironko naho ni muri Nyagatovu mu masaha ya saa tanu n'igice. Ni inzu rero yafashwe n'inkongi y'umuriro ni inzu y'umuturage yakodeshwagamo n'undi muntu wayibagamo iza gufatwa n'inkongi y'umuriro bitewe n'insinga z'amashanyarazi. Polisi rero ishami rishinzwe gutabara bari mu kaga no kurwanya inkongi z'umuriro yabashije gutabara ku gihe ibasha kuzimya inkongi kubw'amahirwe nta muntu wakomerekeyemo cyangwa ngo ahaburire ubuzima. Turasaba rero abaturage ko bakwiye kujya bagira amakenga bakaebuka gucomokora ibyuma biba bicometse birimo amapasi za firigo n'ibindi cyangwa ibindi bishobora gutuma kurusha imbaraga amashanyarazi ari muri za kashipawa n'ahandi. Aha ubuyobozi bwasabye abaturage kuzajya bagenzura inzira z'umuriro mu rwego rwo kwirinda inkongi nk'izi ngo dore ko amazu avugururwa ariko ugasanga uko inzu yesitawe mu myaka yayo yose ntavugurura rigenda ribaho ari nabyo bishobora guteza inkongi za hato na hato. Ingano n'agaciro k'ibyatikiriye muri iyi nkongi kuri ubu bikaba bitaramenyekana aho hagikomeje gukusanywa amakuru y'iperereza. BTN TV mu murenge wa Kimironko mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. Ndahari gusenjirwa inzu z'abaturage zaganaga gushyira ubuzima bwabo mu kaga muri iki gihe cy'imvura nyinshi muri murenge wa Bukureho mu karere ka Gicumbi mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda. Ni igikorwa cyiza ariko abaturage bahegereye baranenga gukoresha imirimo ivunanye aba bana bato bava muri iyi miryango aho bari kuvoma ndetse no gukata urwondo rwo kubumba amatafari. Shaka ari akashusho nago
ukurikije nk'umuntu mukuru nawe karagashusho karagusanga abana aribo babumba ubuto babuvoma bira bintu nagara ibyo no gushaka abantu bakuze kabari bonyine babumba amatafari hajyamo kugwingira kumugara ukiri mutoya nibyo ngibyo ubwo mwahageraga nyine mwasanze ubwana bumwe butoya bufite ububuni ubundi buri kubumba kuko bira bintu nagara ibyiza nibashaka abantu bakuze haribo babumbira abantu cyane abagwingiza cyane nk'akabumbaga kari gafite imyaka nka 13 twavomaga hari harimo nk'utw'imyaka ni nk'itanu gutyo abavomaga twabumbaga twaye tubiri kamwe gafite nka 13 kandi gari gafite nka 11 ingaruka haro nyine zabavira bite n'ibiza bari barimo bagira kurwara izo ndwara zitandukanye nyine malaria n'izindi ndwara z'umubiri zaho ngaho muri uwo mudugudu ahubwo kuko nk'uko abantu bari kubakira batishoboye bagiye bagira ikibazo cy'amazu yabo yagiye ntago hagomye kwezwa nk'umuganda ariko gufata umwana w'imyaka 5-7 ukamuvomesha amazi byo ni ikibazo ariko ibi ngibyo dusanzwe tubizi tubiye baho tujya tubibona kandi niwe wabyiboneye niba waje ntabwo ari byiza rwose be ni ikibazo ubundi byanga bikunda umuntu ugomba kata ikibazo ni umufite imyaka 25-20 umwana imyaka 15 cyangwa 12-13 urumva ko n'ubundi ni ihohoterwa kabisa bakomeza bavuga ko ibi byagira ingaruka zikomeye kuri aba bato kubera kuvunishwa bakiri bato ingaruka buriya umwana akura mu bitekerezo bye byaranze ugasanga mu mikurire ye harimo ikibazo kuko harimo igwingira kuko umwana iyo yikoreye ikiro 20 afite ikiro 18 umva ko hari imvune zazamujeho umwana ni kwa kuntu ushobora kubona umwana imitekerereze no kwiga ugasanga yarangiritse ugasanga mu mikurire ugasanga nta gahunda yagiye ihohoterwa rwose kuri rw'abantu igikwiye ni ukubavuganira ntihazagire umubyeyi uzongera kuba yabyo umwana ngo ajye kuba yakora imirimo ivunanye atari wikwiriye Munyamanga nshingwa ko ku murenge wa Bukure Bisengimana Jambi ku murongo wa telefone kuri ingingo yavuze ko aba bakoresha imirimo ivunanye babana bityo ko bagomba kubiryozwa nta shiti rero no guhozaho duhora twigisha umunsi ku munsi ariko aho tubashije kugera tukabona abantu nk'abo ngabo bakoresha abana bakabuza kujya ku ishuri cyane cyane batanagejeje n'imyaka y'ubukure ndetse cyane cyane ko n'amategeko mpanabyaha y'igihugu cyacu ahana afite ibihano ateganya ku bantu nk'abo ngabo bakoresha imirimo abana batoya rero ubutumwa natanga ni uko ababyeyi tugomba kumenya ko abana bacu kubabuza kujya ku ishuri tukabakoresha iyo mirimo ntabwo ari byiza tuba turimo turabica ejo habo heza ntabwo tuba turimo turahategura neza numva rero ko kandi ni nayo intensi yacu cyane cyane nk'ubuyobozi bw'umurenge wa Bukure ni uko aho byagaragara numva ko umuturage yajya yihutira gutanga amakuru muri ya ntego tugira yuko buri muntu wese abe ijisho rya mugenzi we tugakumira icyaha kitaraba ku buryo amakuru yajya ahita atangwa abantu nk'aho ngo bagakurikiranwa bagahanwa ndetse n'abana bakaganirizwa bakajyanwa ku ishuri kubera ko ntabwo bikwiye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ntabwo bibereye igihugu cyacu numva rero aho byagaragaye byaba byiza ko n'abo bantu banamenyekana ahubwo abantu bakanakurikirana abo bantu bakaba banafatirwa n'ibindi byemezo bikakaye ku buryo batazongera no gutekereza kuba bakoresha abana bacu igihugu cyacu cy'ejo hazaza imirimo nk'iyongeyo bakaba kudasubira ku ishuri numva rero ubutumwa natanga ni uko ababyeyi dufatikanye ndetse n'inzego bwite za leta n'inzego z'umutekano buri muntu wese mu rwego arimo dufatikanye ku buryo tujyanemo twese turwanye icyo kintu cy'abantu bakoresha abana imirimo ivunanye ndetse bakanabakoresha batari bagera n'imyaka ndetse bakaba banababuza no kujya kwiga kandi
ejo habo hatu ejo habo ari heza. Ingingo ya gatandatu y'itegeko nimero 71 akarongo kabiri 2018 byo kuwa 31 Kanama 2018 byerekeye kurengera umwana risobanura ko umwana ari umuntu wese uri munsi y'imyaka 18 igisobanuro cy'uko abatagomba gukoreshwa iyo mirimo ivunanye atarakwiza imyaka. Inzego z'ubuyobozi ndetse n'amategeko ziteganya ko ziteganya ibihano ndetse n'amande ku muntu wese wafashwe ukoresha imirimo ivunanye ku mwana muto. Jean-Vic Manzi, BTN TV, Karere ka Gicumbi, Intara y'Amajyaruguru, Rwanda.